Ndabasuhuje ikaze nanone kuri Birakoreka. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Ibi bintu tugiye tubikora tukibyuka mu gitondo cya kare, nta kindi kintu turabanza mu buzima bwacu cyangwa se twahura n'ibibazo tukaba ari byo tugenderaho tukabikora. Ndababwiza ukuri, uburyo umuntu yasazwa n'ibibazo, yayaga yahuye n'ibibazo, byaba gake cyane. Ikintu cya mbere, byuka mu gitondo usome Bibiliya. Hari igihe mvuga ibi ngibi, bamwe bakavuga ngo dushake ijambo ry'Imana tujya mu rusengero, nimba urindiriye kuzahaga ibigaburwa n'Uwiteka uri mu rusengero, ndakurahiye bye bye. Ikintu cya kabiri, ugira ikintu cyo gutuza. Niba ari ikibazo uhuye nacyo, uhita ufata telefone, tuza. Muri wa mutuzo, muri kwa guhumeka, ni hahandi uzabonera igisubizo. Ikindi kintu kandi nanone, gendera mu byanditswe, bikubemo pana bya bindi dusenga bya nyirarureshwa, dusenga twahuye n'ibibazo. Oya, bikore buri gitondo, bibe nk'umwihariko wawe, bibe nk'umukoro kandi uri bujyane kuri mwarimu wawe uguhaye. Uvuga uti, ariko Bibiliya ivuga iki ku muntu wahuye n'ikibazo? Ku muntu ufite inzara, ku muntu ufite ikibazo cy'ubukene, ku muntu wabuze urubyaro, ku muntu wanzwe, ku muntu ufite abanzi benshi, ni iki Bibiliya ivuga? Gira imirongo igufasha. Wa wundi uri buhure n'ikibazo cy'ingutu, wawusoma ukavuga uti wawe, Uwiteka arahari. Umenye ngo abadamu b'intwari bakoze ibiki muri Bibiliya, abagabo b'intwari, ni gute nakikuramo iki kibazo ndamutse mpuye n'iki kintu? Kandi ndababwiza ukuri, kino kintu iyo ugikora ukakigira akamenyero, ubuzima byanze bikunze burahinduka. Mwakoze kubana nanjye, Imana ibarinde.